kuba rimwe mwahinduka mugashigikira umuhungu wanyu nje ndagenda nyajyanye niba atari ibyo agumane kiriya gihano ushaka rero wampa imbabazi rwa karesi uretse gatoya mushaka nimero za muganga umusore twumvikanye tukumvikana ko tugomba kubana nkamuha amafaranga bikarangira agiye akarongora undi kubera iki ndavuga nti nanje reka mugendere naje ngeze ahangaha nsanga umusore koko igihano nasabye nicyo bamuhaye ariko imuhaye ni bande ni muganga noherereje amafaranga ubwo iwabo bashatse ubwumvikane banyemerera ko bagomba kumpa miliyoni 4 papa we muzehe ubwo ni data bukwe niko nabivuga agomba kumpa miliyoni 4. Yes, nyuma yo kuganira n'abana baturage bagiye batandukanye tugize amahirwe tubona umusaza ubyara uyu muvandimwe wakoze aya mabara yo gushaka kwigarurira amafaranga y'umwana w'umukobwa murya muri menge mwabasore mwe. Tubonye muzehe tugiye kumusuza tumubaze uko yitwa tunamubaze ese ibi bintu byagenze bitemuze muraho neza muriho babita Marata mwana wanje witwa nde rero nitwa Ruvugunde Emmanuel yego ibintu byabereye hano nanjye nitwa Junior ndi umunyamakuru wa Ibanga TV twari tuje hano kugira ngo tukubaze ese ibi byabereye hano wari ubizi byagenze bite muri makeya ibintu nari mbizi ariko nabonye umukobwa aza gusura umuhungu wanje bigeze aho bafatanya kubaka inzu nzi ko umukobwa ari wazazana bigeze aho ngiye kubona mbona azanye undi bwo mpagurutse mbonye abantu benshi cyane ubwo ndahaguruka ndashungera ndareba ngo bigeze aho nsanga umuhungu wanje ari hejuru y'inzu ari kubaka iko rero muri icyo gihe inzoka zitazimurirana cyane niko turi kubireba ariko n'ubundi iyi nzu iracyubakwa uko bigaragara ubundi iyi nzu ni yande hagati y'umukobwa ndetse n'umuhungu wanje umukobwa batetanaga rero akaba yitwa Sandrine ubwo bigeze aho aramwaga azana undi azanye n'ubwo bigenda guco rero namwe ubwo byahereye ibijyanye no kuba barimo basobanura abaturage ko ndetse n'uyu mwana w'umukobwa bavuga ko amafaranga yubatse inzu arayo umukobwa we yizaniye akaza kubaka hano afasha umusore kugira ngo bayibanemo abaturage bavuga yuko ayo mafaranga yubatse inzu kandi amafaranga y'uwo mukobwa witwa Sandrine ayaho umuhungu wanje nawe urabizi ko ari naje ndabizi n'abaturage barabizi yego amafaranga yubatse inzu ntabwo ari umuhungu wawe nayo umukobwa nayo umukobwa witwa Sandrine byo nabyumvishe mbitara mu makuru hanyuma ibijyanye no kuba umubare we ari kuvuga ko yaba ari amafaranga menshi ni nkangahe Kore bari bayitaranyije amafaranga umusara mu bya by'amafaranga numvisha ari kuvuga ni miliyoni 4 zishobora kuyirangiza asigaye bakayitaha bakayijamo yego bigezeho rero aramuhinduka azana undi yego ubu rero niyo nduru iri aha ngaha sinzi niba twakubaza ku bijyanye n'uko byagenze ese ibijyanye no kurira hejuru ya kwibati n'inzoka azambaye kuriya byo hari icyo biziho inzoka yaruri yaje hejuru tujye kubona mbona zimuriho hejuru ngo bigeze aho ntabaza abaturage baraza barashungera barareba yego umuze wari uvuze uti rwose ibintu byabaye nawe ntuzi iyo biva niyo bijya ariko se biraguma gutya ese ko umukobwa arimo aravuga ngo amafaranga ye arayakeneye cyangwa se umukobwa mwatanze asohoke mu nzu noneho waba ari ujyamo ibintu urabikora ute nk'umusaza mfite urutoki hano bona aka kanya mvugira none nshaka kugira ngo mpatange amafaranga uwo mukobwa gaboneke kura kuko nawe agiye kuza muyamusubize turamusubize umuhungu wanje bwasubire mu bundi buzima bushasha bivuze ngo uragurisha isambu yawe ubona amafaranga dore ngiye ni rutoki ndayitanga pe amafaranga aboneke ngasubize yego miliyoni 4 numva miliyoni 4 banciye ndazisubiza bona aka kanya yego wahita ubwira cyangwa se ukagira iyihe nama urubyiruko rugira gutya bakarya amafaranga ya bagenzi babo babajijisha ngo bazabana nyuma akifatira undi inama waba ubwo inama naba hari abasore bubu ubuntu kuja baritonda gupfa kuyora amafaranga y'abakobwa yego kuko urabanje nkuko bimubayeho cyo kintu nababwira naje barapfa gushikira amafaranga y'abakobwa yego reka dushimire muzehe uduhaye aya makuru hanyuma dukomeze n'abaturage tuganira ndi Junior
Yes, reka nongere mbasuze cyane mwese abakunzi ba Ibanga TV mumeze mute aho muri hirya no hino ku isi. Jewe nitwa Junior, umusore wanyitaje umugozi muhambira ikindi ko kumushwa isimpuwe z'agaca. Right now turi aho bita Ikibungo, ni mu karere ka Ngoma niba ntibeshye, habereye ibikorwa bidasanzwe bijyanye n'inkuru itangaje. Twakomeje kubereka ibintu byinshi cyane mu mashusho twagiye dufata. Turi kumwe n'umudamu hano batubwiye ko yagize atya agateretana n'umusore, nyamusore akajya amubwira ati riko rero buriya twubake akazu tuzabamo ariko urajya umpa ku gafaranga. Amafaranga aramuhereza, maze amaze kuyamuha umusore yibengukira undi mukobwa. Umukobwa n'uyu nguyu turaje tuganire ikiganiro gifatika. Muraho neza? Muraho. Witwa nde rero? Ngewe banyita Sandrine. Bo ura musore uko twamenyanye, nge twaramenyanye mu bundi buzima, ariko nge mfite amafaranga. Yego. Naracuruzaga ndi n'umucuruzi, mfite papeteri. Yego. Ubwo birarangira umusore araza muhana akazi, ariko nyuma tuza guteretana. Yego. Noneho nkajya nkora nkamuha amafaranga, naho kumba umusore ari kugenda akiyubakira iwabo sinkamenye byari byo. Nyuma yaho yuko amafaranga abona ko hari ukuntu nje bitangiye kugenda, aragenda yubaka iwabo. Amaze kubaka iwabo ahita arongora undi mugore. Arongora undi mugore mu mafaranga? Noneho arongoye, nyuma nza kumenya amakuru ko yarongoye ariko mu mafaranga yanjye. Ubwo byararangiye birangira, ariko nyuma yaho ndavuga nti umusore twumvikanye, tukumvikana ko tugomba kubana, nkamuha amafaranga bikarangira agiye akarongora undi kubera iki. Ndavuga nti nanje reka mugendere. Umuntu inshuro ya mbere andangira umuvuzi gakondo, ariko kubera ko uyu munsi hari abantu babavuzi gakondo uha amafaranga utamubona akanga kuhagera, nyuma yaho akayakurya, ndatinya. Undi muntu sinzi ukuntu yasanze icyo kiganiro tugifite, ariko mfite ikibazo, uri kumva nari mfite ikibazo. Abampaye nimero y'umundi muvuzi gakondo, ndamuhamagara. Muhamagaye anca amafaranga 1,100 n'igiceri cya 20. Nyuma ntinya kuyohereza. Kamera mabereke hejuru y'inzu ibiri kuhabera. Ntinya kuyohereza. Ariko ndangije ndavuga nti ariko reka nyohereze. Ngewe nihamagarira uwo muvuzi gakondo, turavugana. Tumaze kuvugana arambwa ati shiraho amafaranga 1,100 n'igiceri cya 20. Kwereke wa musore wawe niba ari n'umugabo wawe, mukwereke koko uko yakabivuze. Nundi muntu uzatekereza kugira ngo arya amafaranga y'abandi adashoboye gutunga umugore, bizamubanira ikibazo. Reka tujye kubijyanye biri kubera hano ubu tuvugana. Tugera hano dusanga hejuru y'ibati hari umupapa, niba ari umupapa niba ari umusore simbizi. Nabirebaga ndi ku ruhande hari andaje ngeyo no kubireba mbyereke n'abantu live. Wambaye inzoka mwizosi zirenga zingahe sinabaze, ntago ndabireba neza. Biriya ni ibiki ubundi? Na nubundi ntabwo nta cyarabona, nta kintu yari yabona. Bira ni ibyo ubonesheje amaso yawe, gusa abavuzi gakondo barahari. Ubwo rero ushaka kuvuga ko hano kuba wahaje gutya ibijyanye no kuba umuntu ari hejuru y'amabati kuriya, ubundi wakoresheje iyo tekinike? Ngewe ikintu cyatumye ikizere kiza, muganga nahamagaye ubwe niwe wambwiye ati genda ahantu umusore yubatse. Urasa niho hano, dore amazu yubatse ngaya, nimba muyabona dore ngaya. None harambwira ati genda aho umusore yubatse, amafaranga watanze hano andi uzayampa ari uko umaze kubona ibyawe. Amafaranga watanze, genda aho umusore yubatse, urasanga uwo musore koko urahamusanga n'ibihano namuhaye. Ndaza niko kuza gutya, ariko kugira ngo nzi Chokora Imana ni nziza na nubundi. Naje ngeze ahangaha nsanga umusore koko igihano nasabye nicyo bamuhaye. Ariko imuhaye ni bande? Ni muganga. Muganga noherereje amafaranga. Ubwo iwabo bashatse ubwumvikane, banyemerera ko bagomba kumpa 4,000,000. Papa we muzehe ubwo ni data bukwe niko nabivuga, agomba kumpa 4,000,000.
ariko ndava hano ari uko ayo mafaranga nyagendanye rwose pe kugira ngo ibihano nasabye bimuveho nuko bagomba kumpa ayo mafaranga hayagendana cyangwa se tujye miliyoni enye ndagenda nzijyanye nta kindi kintu bashakaho umusore wabo bamugumane bampa amafaranga namuhaye nta kindi. Wa musaza ari hedi abaturage mumfashe umusaza kwaze tuganira kare ari he musaza ufite ubumuga rwose bw'akaguru mundebere wa musaza mundebere wa musaza aze hano aze yisobanure mu buryo ki agiye kwishyura amafaranga y'umuhungu we yagiye akubaka iyi nzu yarangiza akazanamo undi mugore. Muze wa musaza ari hedi ngwino hano usobanure rwose nubwo atari mu rukiko ariko ugira icyo uvuga. Umukobwa wawe mwarampemukiye none uri kwanga no kunsuhuza wa mukobwa we. Yego uyu mukobwa ati amafaranga yariwe hano mbere ya byose urabanza utangire usobanura uburyo ki uri buze gutanga amafaranga y'umuhungu wawe yariye cyangwa se yubakishije inzu akazanamo undi mugore. Ni kubyumva. Yego aravuze ngo aragenda yajyanye. Ngo ntibazo bimeze rero nangiye kwatisha ubwo murima gwandi gurutoki none ndi kubona bashaka kumpa igihe namwandikira rese we nigenza yamuhera. Ura rero reka nkubwire muze narabafashije binahagije. Umenye kuri kuvugana n'umusaza uvuge gahoro gahoro. Wigeze oya pe wigeze umburana ikintu buriya biranababaje cyane kuba rimwe mwahinduka mugashigikira umuhungu wanyu nje ndagenda nyajyanye niba atari ibyo agumane kiriya gihano. Ushaka rero wampa imbabazi nkagwa karesi nkakubyigenza yaguhera. Ariko inyandiko ni ibintu bisanzwe. Nimutayampa tuzayaguha. Muzayampa ryari. Hano hari abaturage benshi. Narahemukiwe kandi n'abantu barabibona ko nahemukiwe. Mwabaturage mwe nta nahemukiwe. Uko ushaka igihe kingana iki? Ntago nahemukiwe mwabaturage. Buretse gato buretse bitubeshya niko yarahemukiwe ntiyahemukiwe. Yarahemukiwe rwose. Aho rero muze ishura rero kwishura aho cyo kumwishyura ariko nta imbabazi rwose ndamushakira muri no minsi. Cyangwa umuhungu wagume hejuru hari. Oya mu muhimbabazi aveyo muzayampa ryari kugira ngo dukure ibintu mu nzira. Muzayampa ryari nje dukure ibintu mu nzira muguma n'umukazana wanyu. Ndikubona nazaguha nko ku itariki nk'itanu. Nejo bundi nta kibazo ndabyemeye bazana urupapuro umusaza yandika sinyeho. Sinya rero ndasinya ndagusinya rwose amasezerano y'umvikana rero n'ingaruka ntuya ana naguhemukira hazaba ibiruta biriya hazaba ibiruta biriya usibye kumushira hejuru noneho tuzamukorera ibirenze ibyo mwabonye yewe munyamakuru reka nkubwire sibyo ikizakurikiraho tuzakora ibiruta ibyo noneho bamukoreye nizeye umuvuzi wanjye. Hanyuma muze reba ukuntu rero usinyira umuvandimwe tumenye mwandika ko gapapuro musinyire kari hehe rero nagashaka uwo mukazana wanjye genda uhiga agapapuro uzane yewe hagira umuntu nshakira urupapuro munshakira ikayi. Urakoze cyane. Nta kibazo. Muze urandika gute kandi akira shaka umuntu kwandikira mwindebere umuntu wanyandikira umuntu uzi kwandika n'uwuhe di ngo adufashe dufashe andika uru rupapuro rwose ariko ubwo nta bagabo barimo abagabo nabo bose buzuye turazinyweye izi ngizi rwose nzigusabye abariko muzaziterura abariko ndazizi rwose ndiko zaziterura zose ntazazikwiye ngo nimero za muganga uzishaka nambwire nzimushye. So ubwo rero ibintu bijyanye n'ubwumvikane tuvuge ko ibyo barimo bandikira hano bigomba kubahirizwa muze nambwiza ukuri niba bitazubahirizwa none neje nabyubahirije nibandike ngo bahe nimero za muganga uyishaka nambwire nyimushye uretse gatoya mushaka nimero za muganga bawe nimero ya muganga urayifite ndayifite peka nyibaye uyishaka ni 078 37 56 78 utayumva neza nambwire nyimusubirire mwayumvise ubwo nimero atanga igihano uziba nawe muzamujane uyimusubirire muri 078 36 55 37 56 78 iyo niyo nimero ya muganga n'umuntu uzabahemukira
sha muzajye rwose mbahaye icyizere hanyuma rero jewe nanjye ubwanjye ku giti cyanjye nka Junior nanjye ngira ibibazo nanjye ndi umuntu ubundi uwo mugabo umuntu yamuvugisha ati niba ari umugabo niba ari umugore niba ari iki umuntu yamuvugisha ate kuri telefone ukamumpa nkamubaza ukuntu afata umuntu akamuzamura hejuru iriya muri buriya buryo ewana ushaka ko muhamagara sinawe ubyumve reka muhamagare mubwire ko n'umuntu wanje nanamubonye reka muhamagare arega yari sheri nubwo bwose ampemukiye akabigasekwa nk'akeza yari sheri ariko namuzarabizi muze ntacyo ntabakora ukuntu mwishyura nyine ubwo ndakibaza miliyoni nyenda ndazimushakira ku itariki 5 azaza zifate mu gitondo mugawiriwe abagabo ubu tuvugana ndi wa mudamu wakuzaniye ikibazo cy'umusore twakundanye akantwara amafaranga akubaka iwabo wari wambwiye ngo nguhanire umva uko nakabisabye ewana muga n'abandi bazakugane pe uko musanze hejuru kwibati none amafaranga yari yasigaye rero ugomba guhita uyatanga sibyo ibyo nta kibazo ngiye guhita nyagwa kuri telefone nta kibazo ngiye guhita nyagwa kuri telefone sore watanze 120 n'igiceri cya 20 yego rwose niyo nari naguhaye urakaye kandi ibibazo byakira oya ndakariye uyu musaza se niwe wayeni njewe nta kibazo muga ndakariye uyu musaza nibo bamemukiye bamemukiye arega ngiye kwishyura ibintu nzi muga urakoze Imana iguha umugisha cyane muvugisha muraho nyakubahwa uraho neza amakuru ni amahoro ninde tuvugana ndi umunyamakuru wigenga nitwa Junior nkorera televiziyo yitwa Ibanga TV online kugira ngo mbavugishe numva ibyari byo nsanze hano ku muhanda nyine birandenze mfata ibintu by'abanyamakuru harya biremewe kuvugana namwe gutyo ahubwo twakabaye turi kukureba dukurikije ibyo twabonye urumva ngiye kubera ko nkorera ahantu kure y'aho ibibazo biba byabereye yego hari umuntu bigora kunyoherereza nk'ama essence basanga nta mafaranga afite ariko aho ngiye wabura igihugu cyose waburimo iyo umugate umuntu yamemukiye bakwita nde mbere na mbere bakwita nde ko twibagiye kukubaza amazina bakwita nde nitwa Muganga Saba uherereye hehe nk'ubu none ubu turi kuvugana ubu gutya tuvugana ndaho bita ku Gikongoro ariko nkorera ahantu hagiye hatandukanye hari igihe mba ndi mu Rubaya muri Kongo biterwa na Kampala ngo ari igihe bitewe naho ariko aho mba ndi hose niyo nyandikiye kuri WhatsApp cyangwa ukampamagara iyo nakwitabye witabwa na madamu ko nawe turakorana nawe ubushobozi narabumuhaye yego reka tuvugishe ukuri mu bantu hano turi mu mbaga y'abantu y'ibintu mwakoze mufata umuntu mumanika hejuru y'ibati ubundi mubikora mute tutabeshyanye urumva nta rwego twahasanze ntaki twamubonye hejuru iyo ndetse azengurutswe n'inzoka mu ijosi ryiwe mfite inzoka 6,000 ibihumbi gukora akazi 6 zo gukora akazi by'inzoka ubu tuvugana izo ziraho hari n'izindi nohereje ahandi kubasambanye kubacanye inyuma ngewe ni kubajura kubahemukiwe kubarozi ni benshi cyane reka tujye wenda umuntu nimero bazitanze bazivuze nazumvishe nzisubiremo wenda n'abandi bantu bafite ibibazo bigiye bitandukanye ariko tujye mu kuvuga ngo ukora utubundi nyine uko ubikora ute ngewe iyo mpamagaye iyo ushaka ko nkugera iwawe mu rugo wishyura esanse y'imodokari yanjye bitewe n'aho uri yego washaka ko ngufasha ukazi iwanjye icyo gihe nkubwira aho mperereye bitewe n'aho nakoreye muri site y'icyo cyumweru yego ariko niyo umwati ngiye kugera bitewe n'abantu baba bari mu mahanga kamamagara nabwo ngufasha uri kuri ibyo nibyo nari ngiye kugeraho mvuga ntese ko ushobora guhamagarwa n'umuntu uri aho ku Gikongoro tubwiye uri hanyuma suri Uganda we uri Uganda icyo gihe urampamagara nkagufasha online cyangwa se nkakoherereza madamu akakugeraho cyangwa ngiye nkagufasha turi kumwe kuko mfite nimero yanjye niya madamu bari gukoresha iyo mbuze icyo gihe madamu arakwitaba kuko ibyo nkora nawe arabikora uyu mwuga mukora urimo ibintu byinshi abatekamitwe n'ibiki wowe utandukaniye he n'abandi ngewe nuko nguhanira online nkaguhara abantu bahari
ye ntabyo nkumubwira niyo utari kubyumva neza ndakubwira ati tegu nsanga aho nkorera haryo ufite inzoka ibihumbi 6. akira umuntu wawe muze ibihumbi 6 by'inzoka ubwo ngubwo muga urakoze rwose nawe natinye ngo kubw'ibihano utanga ndi kubona nawe agize ubwoba ariko pe ndagushimye wakoze nicyo kintu cya mbere ngushimiye abantu bose baba bazi ngo bafatiye nimero bajya baguhamagara yuko ni nkaho wabaye umucunguzi wacu niko twanabivuga yewe umuntu nunampamagara ukambwa atari umuntu wampemukiye nabo bayimyitirira bose umpamagara ijwi ryanjye rirumvikana uwumvisha atari wongewe umuhamagare umugati ndashaka muganga Saba tuvugane yego hari nimero nkoresha iyo utambonye kuri iyo niba ufite uburyo wayandika nayo mukayikoresha nta kibazo mu rwego rwo kugira dufashe abanyarwanda yego yimbwira nayo nyandike ni 079 yego 079 25 gatanu 7 gatanu iyo niyo ya madamu iyo umamagaye wenda ndi gufasha abantu ndi muhuze uhamagara niyo ngiye arakwita bakakuma cyangwa nawe akagufasha kuko nawe ni muganga ubwo bubasha arabufite urakoze urishyura rwose kwandika wasoje byarangiye yego rwose urakoze gusinya mukubiteho amasinyatire ku byanditswe ubundi dusoze ikiganiro tuvugane kankande mite mwoherereza muce bugufi hano musinze uramuzanira kuko urabona afite ubumuga amanze nohereza umuganga wanje amafaranga so mbere yuko bajya muri ibyo byose abantu badukurikiye kuri Ibanga TV ukeneye uyu mugabo wakataraboneka ugira atya waba wahemutse akagucisha akanyafu muhamagare n'ubundi nawe urakoze ariko wakoze inkuru we nta kintu mushobora kumuha kugira wakoze kuko nguko nahagaze umwanya munini uyu yamuhaye wenyine nge nta kintu muri none se nawe wari ushaka kuntunganya guhe nari ndimo mvuga nti uko byagenda kose uyu mugabo niba umukeneye hano ni ku Ibanga TV online turebe niba mwasanga nibasinye hanyuma dusoze uramuhamagara n'ubundi uko byagenda kose kuri 078 yitwa muganga Saba 078 378 nayifashe nta wamenya wabona hari umuntu uzagira gutya kamenyera nkayite gusoza 078 375 786 uri muganga Saba jya wiyaraje hari umuntu ngiye gukoma nanjye mukanya mwarampemukiye so mwakoze cyane rero kuduha amakuru mwese Imana ibaha umugisha